Amazina yanjye nitwa Nzabarushimana Jackson, nkaba ndi umukristo mu itorero rya ADPR paruwasi ya Kanombe, umudugudu wa Samuduha. Ndi umusore, dushimye Imana rero ko iduhaye umwanya kugira ngo tuganire ku ijambo ryayo. Imana ishimwe. Reka dusome ijambo ry'Imana tugiye gusanga mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya, igice cya 29 n'umurongo wa 11 n'uwa 12, ndetse tuze gusoma n'ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka, igice cya 1 n'umurongo wa 45. Yeremiya 29:11 haravuga ngo: Erega nzi ibyo nibwira nzabagirira, ni amahoro si ibibi, kugira ngo mbare mu mutima w'ibyo muzabona hanyuma, ni ko Uwiteka avuga. Kandi muzanyambaza, muzagenda munsenga, nanjye nzabumvira. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Luka, igice cya 1 n'umurongo wa 45, aravuze ngo: Kandi hahirwa uwizeye, kuko ibyo yabwiwe n'Umwami Imana bizasohora. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Mana, wowe wera ibihe byose, Mana idukunda, umuremyi w'ijuru n'isi, ndagushimiye ko uduhaye umwanya kugira ngo tuganire ijambo ryawe. Turasenze kugira ngo uduhe imbaraga z'Umwuka wera, kugira ngo atwumvishe kandi atwemeze ijambo ryawe. Tubisabye twizeye ko ubikoze mu izina ryawe Yesu. Amen. Amagambo dusomye numva nayahaye umutwe uvuga ngo: Umugambi w'Imana ugenda imbere y'abayubaha, cyangwa se abubaha Imana, umugambi w'Imana ubagenda imbere. Dusomye amagambo yo mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya. Ni amagambo Yeremiya yanditse ubwo yari i Yerusalemu, nyuma y'ubunyage bwabaye mu mwaka wa 587, ubwo Nebukadineza yari amaze kuhatera. Ahangaha byari bibaye ku nshuro ya kabiri, kuko yari yabanje muri 597, aza kuhanyaga abakomeye, abanyabwenge, abanyabukorikori ndetse n'abandi. Arabanyaga abajyana i Babuloni, kuko bari baramaze kwigomeka ku Mana, bari batagikora ibishimwa n'Imana. Aho sindi butinde cyane mu mateka ya Isiraheli, ariko ndagira ngo tuganire kuri iri jambo Imana yavuze, ikarivugira muri aka kanwa k'uyu muhanuzi Yeremiya. Mu mateka mu by'ukuri bigaragaza neza yuko yari hagati y'umwaka wa 587 ndetse na 582. Yeremiya abandi bari bamaze kubanyaga ku nshuro ya kabiri, ariko basigara i Yerusalemu. We ntiyajyanwa mu bunyage, kuko yaje guhunga nyuma gatoya, aza guhungira mu gihugu cya Misiri. Niho Yeremiya yahungiye, ntabwo we yigeze ajya i Babuloni. Aho sindi watinde, ariko Imana yaje kumugenderera, iza kumubwira aya magambo, iza kumutegeka kuyandika kugira ngo urwandiko arwohereza Abayuda bari Babuloni. Kuko ngo muri bo bagezeyo hahaguruka abahanuzi, hahaguruka abarota, ngo bakajya babwira Abayuda bane wabo, bakababwira ati: Ni igihe gito, musibone ejo bundi tugataha. Aho sindi watinde, ariko Imana itegeka Yeremiya iramubwira ngo bandikire, ubabwire bahinge, bahingire imirima, babone ibyo kurya, bubake amazu bayabemo, bashake, barongore, barongorwe, kugira ngo batazatuba bakaba bake, kandi basengere igihugu bagiyemo kugira ngo babone amahoro. Kuko nikibona amahoro, nabo bazakibonamo amahoro. Imana irangije ibabwira iri jambo, irababwira ngo: Erega nzi ibyo nibwira nzabagirira, ni amahoro si ibibi, ariko ngo ni ukugira ngo ibareme umutima w'ibyo bazabona hanyuma. Irangije igirana nabo isezerano, irababwira ngo: Muzanyambaza, muzagenda munsenga, nanjye nzabumvira. Navuze ngo umutwe w'aya magambo uravuga ngo umugambi w'Imana ugenda imbere y'abayubaha, cyangwa se abubaha Imana, umugambi w'Imana ubagenda imbere. Nubwo Abayuda bari barakoze ibyangwa n'Imana, nubwo Abayuda bari barateshutse mu mategeko y'Imana, ariko muri bakeya bari basigaye
mu bantu barenga 20,000 bari baranyazwe na Nebukadinezar bakajyanwa Babuloni bakajya kuba abacakara hari harimo abubaha Imana. Nusoma Bibiliya uzasangamo abasore nka Sadura Meshaki ndetse na Abedenego, uzasangamo Daniyeli na bagenzi be, nuzasangamo ba Ezira na ba Nehemiya. Abo ngabo bagumanye ishyaka ry'umurimo w'Imana, umurimo w'Imana ugakomeza kubara. Abo ngabo rero umugambi w'Imana wagumye kuri bo, ndetse no mu bihe bikomeye umugambi w'Imana wagiye wagenda imbere ukagenda ubabanziriza. Bibiliya igaragaza neza abasore nka Saduraka, Meshaki na Abedenego mu itanura ry'umurimo, umugambi w'Imana wababanjijemo ntibafatwa n'ibirimi cyangwa ntibafatwa n'izo mbaraga z'umurimo. Ahubwo Bibiliya igaragaza neza yuko bavuye mu itanura ry'umuriro nta mwotsi ubanukaho. Nukomeza gusoma Bibiliya uzasangamo amateka y'uyu mugabo Daniyeli. Daniyeli wakomeje kubaha Imana, ariko kuko yubahaga Imana, umugambi w'Imana ntabwo wari uwo kuribwa n'intare, ahubwo umugambi w'Imana wari uwo kuzagira ngo areme abone ishimwe ry'Imana. Niyo mpamvu yagiye mu rwobo rw'intare, umugambi w'Imana ugumana nawe. Daniyeli ava mu rwobo rw'intare, intare zitamuriye. Ariko nyuma yo kuvamo, abamugambaniye umwami atanze itegeko ngo banagemo, babanagemo, intare zibasamira hejuru. Sindi bahatinde kandi sindi butinde, kubwo umwanya mutoya ngira ngo twumve iri jambo. Ndashaka kuvuga ngo umuntu wubaha Imana, umugambi w'Imana umugenda imbere. Ngiye kuvuga ibya Yozefu sinabirangiza. Muzi ko Yozefu yagiriwe ishyari na bene se, baza kumugambanira kugeza ubwo yaje kugera muri Egiputa kwa Potifari. Ariko kuko umugambi w'Imana wagendaga imbere ye, Yozefu yaje no kujya muri gereza, Imana ibana nawe. Umugambi w'Imana umubanziriza imbere kugeza ubwo yaje kuwa kabiri kuri Farao. Sinavuga ibya Dawidi sinabirangiza. Umugambi w'Imana wabanye na Dawidi kugeza ubwo abaye umwami. Nyamara Sawuli umugambi we wari uwo kugira ngo Dawidi apfe. Umugambi w'Imana ukomera kuruta ibikomera tuzi kuri iyi si. Ku isi, hano ku isi natanga ingero ebyiri. Mu mabanki hari ikintu bita umutamenwa. Aho ni mu mabanki. Ikindi, muzi ibikoresho, hari ibikoresho by'intambara ku bantu babaye mu gisirikare n'abazabaho. Hari imodoka za gisirikare bita burende. Iyo burende irakomera ku buryo utapfa kuyirasa ngo uyirashishe, imbunda ntoya burende ntanirwa ubugenda. Ndashaka kukubwira ko umugambi w'Imana ukomera kuruta ibyo ngibyo. Ikikwereka ko umugambi w'Imana ukomera kuruta ibyo, wibuke Yohana intumwa ya Kristo. Bagaragaza neza yuko Yohana mbere yuko acirwa ipatimu kugira ngo yicwe n'inyamaswa ndetse n'ibihugu cyangwa se ibyo nibitamwica yicwe n'inzara, babanje kumuteka mu ngunguru y'amavuta. Ariko kuko umugambi w'Imana ukomera kuruta ibyo, ntiyigeze yicwa n'amavuta. Umugambi w'Imana ukomera kuruta ibyo. Yohana yaje gufasha, ariko umugambi w'abantu wari uwo kugira ngo Yohana apfe atageze ku kimana yashakaga kugera. Nagira ngo nkubwire ngo nabugingo n'ubu ntatinze, umugambi w'Imana ugenda imbere y'abayuba. Uyu munsi Imana iracyafite umugambi ku itorero ryayo. Niyo mpamvu yirahiye ikavuga ngo itorero ryanjye nzaryishyira ritagira ikizinga n'umunkanyari. Naho itorero ryaca mu bikomeye, Yesu Kristo yigeze kuvuga amagambo akomeye, aravuga ngo naho amarembo y'ikuzimu yazikuka, ngo ntazigera anyeganyeza itorero ry'Imana. Nebukadinezar nubwo yari yamaramaje ndetse n'ingabo ze n'abamuyoboye ndetse Nebuzaradani wari umuyoboye uwo bari bafatanyije cyangwa se wari uyoboye ingabo zari zishinzwe kumurinda, bakaza gusenya Yerusalemu, ahari kubwo umugambi wabo wari uwo kurembura kurandura ubwoko bw'Abayuda. Ariko kuko Imana yari ifite umugambi wo kuzahagurutsa intare yo mu muryango wa Yuda ari we Kristo Yesu, ubu bwoko bw'Imana Imana yari ikiburinze na bugingo n'ubu. Imana iracyarenze itorero ryayo, naho ryaca mu bikomeye, naho ryaca mu ntambara, naho ryahura n'imiyaga, Imana izishyira itorero ryayo ritagira ikizinga n'umunkanyari. Bishatse kuvuga iki? Izaryishyira nta mubabaro, izaryishyira nta kwandura. Ndashaka kukubwira yuko itorero ry'Imana
ari wowe. Itorero ry'Imana ni jyewe. Umuntu wubaha Imana, Imana izamwishyira nta mubabaro, izamwishyira nta bimwanduza. Ubaha Imana kuko ijambo ryatubwiye ngo kandi yahirwa uwizeye, kuko ibyabwiye n'Umwami Imana bizasohora. Nagira ngo nkubwire ngo wizere Imana kandi ukora ibyo gukirana. Ntiwakwizera Imana, ntiwavuga ngo umugambi w'Imana uri kuri wowe igihe ukora ibyangwa n'Imana. Nukora ibyangwa n'Imana, umugambi w'Imana aje uzigera ugenda imbere yawe, umugambi w'Imana uzakubererekera. Niko byagenze kuri bene Eli. Imana yari yaravuze ku muryango wa Eli, iravuga ngo ndavugisha ukuri ko wowe Eli n'umuryango wawe n'inzu yawe ubwami butazigera bumva kuri wowe. Ariko kuko umuryango wa Eli abahungu be bakoze ibyangwa n'Imana, Imana iravuga ngo nari naravuze ngo ariko nibikabe, ahubwo nzabamenagura. Nagira ngo nkubwire ngo Imana igikura umugambi wayo ku mwana wayo igihe yakoze ibyangwa nayo. Ukora ibishimwa n'Imana, umugambi w'Imana uzagenda imbere yawe. Navuze ibya Yosefu. Yosefu kugira ngo umugambi w'Imana ugumane nawe, nuko yamaramaje kudakora ibyangwa n'Imana. Icyatumye umugambi w'Imana uguma kuri Daniyeli, nuko Daniyeli yagambiriye na bagenzi be kutiyandusha ibyo kurya by'ibwami. Bene data, muri iki gihe gikomeye, muri iki gihe nk'iki, ntutakare mu byo kwizera, ntusigare inyuma mu byo kwizera, ntutakaze ibyiringiro. Wumve ko icyo Imana yavuze no kugisohoza izagisohoza. Bibiliya iravuze ngo kandi hahirwa uwizeye, kuko ibyo yabwiye n'Umwami Imana bizasohora. Ndagira ngo dusenge. Niba utakaje kwizera, wongere usubire ku bihe byo gusenga. Usubire mu bihe byo gusenga, wongere usenge. Imana iguha imbaraga zo kwizera. Ariko kandi nawe utizera, utizera Imana, Bibiliya ivuga ko adashobora kunezeza Imana. Ngo utizera Imana ntashobora kuyinezeza, niko Bibiliya ivuga. Nagira ngo nkubwire ngo wizere Imana, Imana yo mu ijuru duhana umugisha. Ndagushimiye wera wa Isiraheli, ndagushimiye Imana isumba byose, ko ari wowe wandikishije ijambo ryawe kugira ngo mu gihe nk'iki ryongere kugira umumaro. Nuko twebwe abo wacunguye, abo wahagurukije, ukadukura mu byaha, udusubizemo n'imbaraga zo kwizera, utubashishe, udusubize ku rufatiro. Abatakaje imbaraga ubagarure mu nzira ikwiriye, ariko n'abatizera turabasengeye kugira ngo ubahe imbaraga zo kwizera, ubashoboze, uhindure imitima yabo mu izina rya Yesu. Urakoze Mwami Imana, ngaho ubushake bwawe niwe kuba waremye, mu izina rya Kristo Yesu. Amen.